noneho ndavuga nti hari abarozi mu Rwanda hose rese mbiguhishe mu Rwanda hose hari abarozi muri buri karere mu Rwanda hari abarozi buri murenge wo mu Rwanda urimo umurozi urimo abarozi barenze buri kagari buri mudugudu buri sibona none muri buri muryango Bonjour ou bonsoir, selon l'occasion, selon les endroits, selon les continents, selon les pays, selon le temps. Muraho neza, murakomeye. Nizere ko aho muri mumeze neza kandi umva bitameze neza nawe yihangane kuko niko bigenda mu buzima. Uyu munsi rero ni ku munsi wo kwa kabiri duherukana ku cyumweru. Dukorana ikiganiro nakoze ari live kuko iyo live nayikoze ari kindi nayo nakoze nda nacyo kiza kujyaho nyuma cyangwa subanza live ariyo nabanje ariko urebye ni muri icyo gihe hari hagiye guca icyumweru tutabonana tutaganira ndajya ngo tuganire ku bintu bijyanye n'ibintu byinshi wakoresha ukabasha kwiyeza kandi mwese aho muherereye rero aho muri wumve ko meze neza nyine wumve ushyiremo vibration wumve ko ufite vibe nuko nko bigenda iyo zigiye hasi buriya hari umuntu witafata ikibanza cyaho zari ziri agatangira kukumanura hasi kandi ntabwo biba ari byiza rero nasuje mwese abari mu Rwanda abari muri Afrika abari muri Asia abari muri Australia bari muri Europe bari muri America bari mu bindi bihugu byose byo kwisi biri mu bihugu by'Abarabu bari muri Asia ndabasuje cyane mwese murabizi ko mbakunda murabizi ko nanye ndabizi ko bamwe muri mwe bwe bankunda abatankunda namwe nta kibazo mfitanye namwe nago ndu umucamanza wanyu hanyuma suje n'abantu batakiri hano kwisi bayibayeho bakayivaho bose nta kurobanura cyane cyane abaharaniraga amahoro abatarayaharaniraga bo nyine ubwo simbizi cyane ibyabo ariko nta n'urubanza mbaciriye gusa abaharaniraga amahoro ndabazirikanye by'umwihariko ntiriwe mvuga amazina menshi murayazi yes tugiye kuganira rero uyu munsi nabateguriye ku bintu bijyanye no kwiyeza cyangwa se kwihezura nk'uko Bibiliya nayijye bivuga Bibiliya ivuga kwihezura ivuga kwiyeza navuga ko hari uburyo nka bubiri cyangwa butatu bujya butuma umuntu biba ngombwa ko yihezura cyangwa se yiyeza ariko nimvuga kwihezura harahita humvikanamo ikintu cyakoreshwaga mu Bisirayeli ubwo babwiragaga ngo umugore uzajya bari mu mihango ajya bahejwe igihe runaka hanyuma igihe nikigera yagaruke yihezure icyo ni kimwe birashoboka ko wenda imihango bo bayifataga nk'aho ari icyaha simbizi ariko nanone ushobora kugira impamvu zikwanduza ushobora kugira impamvu zikwanduza bikaba ngombwa ko wumva ukeneye kwihezura waguye nko mu cyaha cyangwa se wakoze ikintu kibi ahandi hantu ushobora gukenera kwihezura ni igihe wagabweho ibitero n'imbaraga z'umwijima nabwo ukenera kwihezura no gusenga cyane kugira ngo izo mbaraga z'umwijima zigende umuramba barira ntabwo mba nshobora kubasha kubivuga neza nk'umwarimu kuko ibi bintu murabizi igihe nabyigiye nabyize nkuze niga mu majyepfo y'Ubuhinde Kerala hanyuma nza kubona n'andi mahugurwa ya Afrikaria ikitwa cultural management ubu niyo nsa nkaho ndimo gushyiramo imbaraga cyane kugira ngo ninjire cyane muri management hanyuma niba n'abantu mfasha ariko njye menye ukuntu nyine bimanaging
Rero ibintu bya yoga murabizi nabitangiye 2017 2018 ntago ari ibintu ngenda ngo nexelemo cyane ku buryo mbasha guhita mubwira akantu ku kandi cyangwa se nkagutondekera isomo hariya ntabwo nize kubyigisha ariko narabyize donc ntabwo nize metodologie yo kubyigisha ariko narabyize nabigukorera ubishatse nabigukorera nabigufasha kubikora gusa haracyarimo nyina kantu bon hari abantu bavuga ngo ntukerekane intege nke zawe ariko se intege nke zawe gute impamvu mba mvuze ibi ngibi ntugire ngo nugushaka kwerekana intege nke zanjye ahubwo nuko hari abantu wenda bumva mbivuga bagahita banyizeramo ubasha buhambaye kandi wenda atari nako bimeze ugasanga bishobora kuba ikibazo bishobora kuba ikibazo cyangwa se abandi nabo bakanga baho ibitero bakeka yuko ndi mu murongo wenda wo kubarwanya cyane cyane abantu bakoresha uburozi bagaba ibitero cyane iyo bamenye yuko winjiye muri ibi bintu byo kugerageza kuba detrona cyangwa se kubakura ku ntebe bicayeho no bicaye ku ntebe y'ikinyoma none se mibabeshye mwicaye ku ntebe y'ikinyoma mwamaze kubeshya abantu ko muri marayika w'umucyo kandi muri marayika w'umwijima mwamaze kubeshya abantu yuko mwazaniye isi amahoro kandi ntayo mwazanye intambara mwamaze kubeshya abantu yuko mukiza roho zabo kandi ahubwo muzimanuka ni kuzimu none se njye mbabeshya ubwo ndimo ndavuga ku kigando nakoze live ndimo kuvuga kuri uyu muvandimwe byanabaye ngombwa rwose byaranamfashije byatumye ntakomeza kumuvuga n'abanyamakuru bashaka ko muvugaho ndabyanga bitewe n'uko atari byiza guherekeresha umuntu induru MC nabikomojeho muri ya live mbabwira uburyo mu Rwanda hose hari abarozi ibitero byangabweho mumeze mutariko igihe cyanyu cyarabashiranye icyo cyo ni icyambi icyo mukimenye igihe cyanyu cyarabashiranye igihe abantu bose bazakanguka bakajya bamenya kubasubiza ibyo mwaboherereje muzasewa ahubwo na nabi cyane mushatse mwareka kuroga reka kuroga hari abaroga babizi hari n'abaroga batabizi nyine barogesha ururimi akaroga atabizi akaroga kubera ishyari akaroga kubera kugira amahane agahorana umujinya n'umushiha ibyo ngibyo usibye ko buriya nta nubwo biroga abagirira umujinya gusa ahubwo biramubanza donc icyo kikorwa bagize cyo kuroga kimubanzaho kibanza kumusenya ubwe rero no kikabona gusenya abo arakarira reka kurakara reka umujinya reka amahane reka igomwa kandi igitangaje ugasanga abantu benshi bari muri iki gice cy'abantu baroga batabizi abenshi ngo barasenga ugasanga yiriranwa bibiliya cyangwa se yiriranwa ibitabo by'indirimbo cyangwa afite ibindi akoresha sinzi ariko ugasanga ishyari ryaramurenze urwango rwaramurenze ahora hekenya amenyo yamariye mu nda ijisho ryaratukuye ryabaye nk'iryinshira ntabwo ari uko bigenda burya umujinya ugira uyigomwa ugira ishyari ugira amahane ugira guhora warakaye umuntu wagira akantu gato akagufristira ukarakara icyumweru ukarakara ukwezi ukarakara umwaka hari n'abarakara ngo imyaka 30 na 40 burya bibanza kuri wowe ni wowe bibanzaho reka kwisenya rero twagiye noneho ndavuga nti hariho abarozi mu Rwanda hose rese mbiguhishe mu Rwanda hose hari abarozi muri buri karere mu Rwanda hari abarozi buri murenge wo mu Rwanda urimo umurozi burimo abarozi barenze buri kagari buri mudugudu buri sibo none muri buri muryango kwa kundi umuryango mugari kwa banyarume kwa badata wacu kwa baso wanyu kwa banyogosenge n'abarozi gusa abarozi kuroga kandi none igiteye agahinda abarogwa benshi ntabwo babizi gusa uhita ubibona iyo ari igitero cy'amarozi uhita ubibona uraryama ugashigukira hejuru bitajyaga bikubaho ahantu hose imiryango ikikinga neza ku bintu byose by'amafaranga wari ufite ukabona imiryango yose yikinze haguruka urwane rero haguruka urwane intambara hano iyo gukenera kwihezura ubundi nibyo bintu turi buze kuganiraho cyane hari
ndahera he ibintu bintu ni ukuvuga ngo njye ba murabizi narabwiye nyine natangiye inzira yo kuvura nari nsanzwe mvura gutya nkavura umwana nkavura undi muntu duturanye ariko ntabifashaho cyane za 2017 nibwo nabyijukiye 2018 noneho mbyinjiramo neza noneho iyo ubyinjiyemo bino bintu iyo ubyinjiyemo ukanabihabwamo inshingano zo kugira ngo ufashe abantu bafite ibibazo gatoya gusa abantu bakabikeka bagakeka yuko wabigiyemo batangira kugupangira cyangwa se batangira kugupangira ibirego donc ibirego bakakurega ibirego yuko uri umurozi ibirego bikaba ibirego kubera itunu tukeduke bagenda babona bakubonye uvuye guca umuti w'ibyatsi bati buragiye kuroga bakubonye uvuye kugura agasekuru ko kuzajya isekuramo imiti bati dore agasekuru azanye ko kuzajya isekuramo ibirozi gutyo umva ibihamya bakabipanga bakabishyira hariya kandi byose bikagufata kugeza ubwo naje kugira ikibazo umuntu wari umwanzi wanjye ararwara araremba kandi nagombaga kuba nakamurwaje kuko nta wundi muntu arafite hafi ariko nagize ibitekerezo nagize reflex ndavuga ibintu byose azajya akenera nzajya mbitanga abantu nohereza abandi bantu bamurwaze ariko njyewe ntabwo nzakandagirayo uwo muntu ibyago byacu yaje gupfa abantu banciriye imanza ngo sinamurwaje mwarakoze nyine kuncira imanza ariko nta nubwo naba blaming cyane ubwo mwumvaga ariko byakabaye bigenda mu Kinyarwanda no mu kimuntu ariko rero uyu munsi urubwa rwangiyeho ko ntamurwaje ntabwo ari rwo rwari kuba rundiho iyo baba barimo kuvuga ngo yagiye kumurwaza kugira ngo amuhorahoze mujye mumenya ubwenge mujye mumenya ubwenge umenye ubwenge uvuga uti aha hantu ndakunzwe cyangwa simpakunzwe aho udakunzwe we kwirirwa ujyayo urajyayo kugirayo ute kudakunzwe nyine hari igihe rero aho hantu udakunzwe nyine ugira gutyo ukagenda ukajyayo ubwo nari mvuze ku byanjye ariko reka mvuge muri rusange ukagenda ukajyayo wamara kugerayo bakagukwikira ikintu bakigukwikira gute mushaka gusangira ibyo kurya kumbi bo babanje kunywa umuti bo babanje kunywa umuti wari wabona umuntu ukuroga ibyo mukarya mu byo kurya ukabigutigwa tubisangiye nta kibazo kumbi we yamaze kunywa umuti uza kumufasha kutaza kuzahazwa n'ayo marozi agasigara yivura ubundi wowe ukagenda ugapfa ubwo ni uburozi wenda bw'ubutamikana hari aho baroga bakaroga n'intebe uri bwicariye bayiguteguriye nawe ukavuga uti mu byubahiro byanjye banshyize imbere agushyize imbere sawa rero noneho hari aho bari kure ku buryo bigusaba kugenda ukararayo bararara bagukoreraho imihango bagusiga ingwa bagusiga imiti bagupakara ahantu hose nibagukoreraho imihango usinziriye nurangiza nibarangiza banaguhanagure bagutunganye neza ubundi hasigaye mu gitondo uze kubyuka wumva wavunaguritse imbavu zose kumbi bagukoresheje baguhinduye ikindi kintu utamenye icyo ari cyo n'umwuka bagushyizemo genda ujye se no nimba ari n'ahantu wenda basoma ku gatama wibeshye umwe usinde usindireyo ndi jyara muri sa ukugumya ukurura umwuka mu buryo budasobanutse ukurura uwinjiza tayari aho ngaho niho bari bwinjirizemo ubundi noneho ujyamo ukagukora ukajya unywa inzoga ntizizagusindishe ukajya unywa inzoga
zikaba arizo ziba ibiryo zikaba arizo ziba amazi yo kunywa zikaba arizo ziba mbese mu gitondo kaziyunyuguza nk'uwiyunyuguza muti w'amenyo ubuzima bwawe bwose bukaba mu gihirahiro ibintu byose ukaje ubikora ubona umeze nkaho ukora reporting ahandi hano kumbi baragukoze bagushyiriyemo nyine barakugendeye hano rero babigusaba nyine kwiyeza ukipurifia niko babivuga ni kwipurifia se purifier wajya kuri Google ugashakamo hari imbuga nyinshi zigeze zitandukanye hari n'indi merutse kubona yitwa Baho Neza TV nayo hono no bakuzanira uko wakoresha uramuti wa wita ngo iki kenkeliba zabashakira kenkeliba nyibazanire mbere kuko nikoreshwa uni mu kinyarwanda bayita umwica nzoka cyangwa se umukubayoka bamwe bayita umwica nzoka abandi bakayita umukubayoka biterwa na gacu ariko mu gifaransa ni kenkeliba wajya no muri Google ukayireba yo kenkeliba hanyuma enda nkazafata umwanya nkabereka uburyo wayikoresha kugira ngo ubashe gutunganya mu nzi wawe cyangwa se no kwiyuhagira wowe ubwawe igihe ukeka ko hari ibitero byakugiyeho hanga mita nshimira n'umusaza witwa Kayibanda wampaye umuti witwa umunyagasozi umunyagasozi wo gukoresha n'umusenda bazima imiti yo ni myinshi umva abarozi be kugumya kubagira ngo ububasha burenze nushaka ujye ukoresha na tungurusumu uyifate gutyo uyisekure numara kuyisekura uyivugutire mu ntoki zawe wihumurize ubone kuryama abandi bo baranayisegura ibyinshi ni byinshi njye natangiye kumenya ko tungurusumu ifasha muri ibi bintu nyisegura kubera kubura ibitotsi nka buri bitotsi nka ryama nka buri bitotsi burundu nka ryama nka buri bitotsi birangira ngiye kuri Google nyine nchakisha romede nakoresha kugira ngo nyembone bitotsi mu buryo bwihuse banyereka tungurusumu ngo ufata goose die ugashyira munsi y'umusego ukaryama ugasinzira ako kanya umutima urambwira cyangwa se marayika arambwira ngo marayika noneho ndaje mbabwira bya marayika Malaika arambwira ati yivugute numara kwivuguta ubwo wumva rukwiraza munsi y'umusego yivugute uyihumurize ubone gusinya ubone kurya ntabwo namenye igihe nasinziriye niyo navuguse sinzaho nayitaye wumve ko tungurusumu ku kintu kijyanye n'umuntu wabuze ibitotsi ari umweso nukurebaho aka katsi nabazaniye hano wabuze ibitotsi uragafata ugashyira mu mazi warangiza amazi mu mazi ashyushye ukanywa ukabona gusinzira kongeramo na gasukari wenda cyangwa se ukagakoramo icyayi cyangwa ukongeramo n'amajani cyayi iri ya tenye ni byinshi wakoresha ariko kwipurifiya byo mukeneye kwipurifiya cyangwa se kwiyeza no kwihezura igihe wahuye n'ibitero chuti zanje reka mbabwire urya munsi mvuga ngo mu Rwanda hose hari abarozi gace ndose kane kose ariko ntabwo ari inzozi zari injyana muntu narabyutse ndavuga ni bino bintu ni ibiki ntabwo byumvikana ndabyuka nkatagura indi mushyira mu nguni nkataguri ndagufata umunyu mba nkufite wa wundi mwiza munini ndagenda nshyira mu nguni fata n'amazi ndongera ndakaraba bundi bushya wari wabyuka saa cyenda z'ijoro kwiyuhagira kumva ukumva uhatiwe kwiyuhagira ntabwo abaroza ari abantu ariko akabo karashobotse baba ari abarozi ku rwego rwo hasi ku mudugudu baba ari abarozi ku rwego rw'isi mumenye ko nta minsi ntayo iminsi yo ntayo isi irabashuka ikababeshya mukabona ibintu ukuntu muri kubigorofanya mukabona musa nk'abagafashe ariko nta gihe mufite ntacyo ikintu cya mbere uba ugomba gukora cya mbere na mbere
irinde irinde uko bishoboka kose irinde kugira makosa na make akubonekaho kubeshya kwiba kuriganya gusambana guhemukira abantu mu buryo butandukanye kubavuga amagambo mabi ushaka kubasenya nibindi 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 nibyinshi irinde ikintu cyari cyo cyose gishobora kuguhuza n'imbaraga z'umwijima zikabona ko zigufite uburenganzira kuko hano nibyeje wundi nari ndimo kwandika ku rubuga abantu bakambwa ngo nimbisobanure neza abantu benshi nyine bafite amakuru kubijyanye n'imbaraga z'umwijima kubijyanye n'imbaraga z'umwijima ese zikora zite ese imbaraga z'umwijima wazirwanya gute nako imbaraga z'umwijima zikora donc uko ni imbaraga z'umwijima zikora abantu benshi barabizi uko ziza abantu benshi barabizi uko zitera abantu benshi barabizi uko zifata bimenyetso byose abantu benshi barabizi ariko amakuru yuko hari imbaraga z'umucyo noneho zizirwanya zikazirimbura iyo ni makeya cyane ni hafi ya ntayo ku buryo n'abantu bake gusa babasha gusobanukirwa ako kantu kandi nabwo bakabikubwira mu buryo buri flu bakakubwira ngo marayika w'umucyo ngo nuko ngo Danieli mu rwobo rw'intare ngo nuko ngo hamanuka ngo umwami arebye mu rwobo ngo abonamo abantu babiri ngo batatu ngo arika ngo abantu wa kane ngo ishusho isa n'iy'umwana w'Imana bikarangirira donc marayika w'Uwiteka umwana w'Imana sefin naho ngaho nta kuharenga aho hantu mugomba kuharenga nkuko baje bakababwira ngo hariho Zerubebu n'ari Belizebuli Belizebuti bakakubwira izina rya Belizebuti bakakubwira izina rya ninde wundi bajya bavuga muri Bibiliya rya cyane cyane nko mu gitabo cya Yobu hari uwo bavuga Leviathan nayo mazina ubu ndakunze kuvuga Leviathan Belizebuti marayika Satani sekibi ibintu nk'ibyo ngibyo niba wahe n'amazina ijana ku ijana rimwe kurindi kandi bababwira uko ayo mazina akora bababwire none kuyiyambaza bisaba iki icyambere bisaba kumenya uko wabikora ugendeye ku mazina yawe bwite iwanyu bakwise uko wabikora ugendeye ku matariki wavutseho n'ibindi n'ibindi ariko ibyo bintu uburyo ki bikomeye n'uburyo ki byoroshye biragenda byose byakwivanga abantu bakumva n'urusobe nyamara igihe imbaraga z'umwijima zizaba zirimo kumanukana roho yawe ikuzimu zikubwira ngo twaragutsindiye nta kintu uzireguza uwo munsi uzatangira kumera nka wa mugabo wo muri Luka 16 wararamye yabona Lazaro ari mu gituza cya Abrahamu abahamya bavuga ko ari imvugo y'ikigereranyo ariko njyewe ntabwo mbibona nk'ari imvugo y'ikigereranyo iriya ni imvugo isobanura neza imemerere tujyamo iyo tumaze gupfa ni imvugo isobanura neza imemerere tujyamo iyo tumaze gupfa hari umuntu umara kumanuka umara kwambuka agahita areba inyuma akavuga ati yo burya bwose sinanabayeho burya bwose ntabwo nabayeho nta kintu nigeze mara muri ino sisi nigeze mbasha kugira icyo nyimenyamo none dore kandi bindangiranye ntakibonye uko nsubirayo ngo nibura ngira ibyo nkosora twaganiriye ku kwiyeza kweza nambabarira umuyaga hano wambanye umuyaga nuko kweza rero hano hazamo ibintu byinshi urumva niba wamaze guteka ko watewe cyangwa se wabonye ibimenyetso y'uko watewe ugomba nyine kwiyuhagira umusenda bazimu kwiyuhagira iyo kavunji homa ni munyagasozi ukiyuhagira umwica nzoka ni ibiti nyine bigenda bifasha mu kwirukana imyuka mibi iranukirwa ikagenda icyo ngicyo ni kimwe mu bintu ushobora gukora ariko noneho abantu benshi
cyane cyane ko imboga nkoranyambaga ubuzi bazarageze zitanga makuru ahagije ku buryo mu byukuri nta muntu akagombye kuba akivuga ngo ibi nibi nibisimbizi ijambo karma karma iki karma ni ijambo nyine abantu benshi bakunda kuvuga karma bishatse kuvuga inda nk'ingaruka zatewe n'ibikorwa wakoze karma ubwabyo ni igikorwa ariko noneho nyine uburyo igikorwa kizenguruka donc icyo ukoze none kikagenda kikaba aricyo kiza kugaruka cyangwa se nanone nka kumwanya mbisobanura icyo ukoze cyose kigaragara nk'ikijugunwe mu isanzure hakakugarukira igisa nacyo kikaba cyanagaruka kikubye kenshi rero hano nasobanura ko igihe ushaka kwiyeza mu bintu bya mbere niba uzi ko wenda wakunze kumara igihe kinini ukora ibintu bibi maze igihe kinini ukora ibintu bibi kibazo abantu benshi baririganya se mugwiza koko nta muntu ndica ubu ngubwo koko mfite icyaha ubuse koko ko nta muntu ndahemukira ko nta muntu nda gute ibyaha ntabwo wabiburana n'urwa bura makosa n'urwa bura niyo mijinya n'urwa bura ni ubuse koko kandi biba bihari ariko wende ukavuga uti avec le temps ça a passé nta kintu na kimwe kijya mu isanzure ngo kibagiranemo kirahibika mpaka kugeza igihe uzapfukamira ukagisabira imbabazi byaba ngombwa ugatanga ikiru cyangwa se wenda ibyo gutanga ikiru nabivuga ko ari muri mu bakatolike no mu babudiste abandi bemeye yuko ngo Yesu yabipfiriye byarangiye je ni imyemerere yanyu nago nayikritika ariko ubundi abandi agira gutya agatanga ikiru ibi rero nibyo nawe ukeneye gukora ibi nibyo nawe ukeneye gukora hari igihe imbaraga z'umwijima zikuzaho zikakugiraho ububasha bitewe n'ibintu bitandukanye wagiye ukora mu bihe bitandukanye tujya dukubitwa n'inzara tujya dukubitwa n'ibibazo tujya tugira intambara zitandukanye ugashaka akazu kakabura uri umushomeri ukisanga nta kindi gisigaye usibye kujya wiba sibye kwiba ki ukambara neza utwenda twiza horanye ubundi ukajya muri supermarket babandi bakurigishe bahi bareba iruhande ugakubita mu mufuka uriya ikintu ubukoze ntuzavuge ngo nuko ngo muri supermarket ngo ari inkire ngo kwiba umukire ngo nta kibazo ikintu ubukoze ni kibi cyane kirakugaruka byanze bikunze kera abantu bibaga bafataga insinga z'amashanyarazi akanyuza iruhande ugasanga aravuga ati uze koko elektrogaze niko kera yitwaga iriya rege niko yitwaga elektrogaze koko ubu ngubu nyibye nabwo naba nkoze icyaha abantu bafite amafaranga angana kuriya uribye nyine urakosheje undi akaza akavuga ati ariko rero ati rwose ati akazi karabuze nta kindi gisigaye ngombe nicuruza ariko mbona amafaranga nta kindi rwose ufite itungo mukeneye ufite itungo rikakugoboka ndemera nda njye gukora n'uburayi ariko buriya yivuze ngo ndemera njye gukora n'uburayi ikintu ubukoze ntabwo kizi marayika ahita aberereka gutya akajya ku ruhande hagahita haza dayimoni yo kukuyobora muri bwa burayi hahandi ugenda uvuga ngo mana umbabarire nibamfate mana umbabarire ngiye gusamana n'umugabo w'abandi ariko nibamfate mana undinde muri iri joro ugiye kugenda mu gicuku kandi koko ukagenda ukava nkanga ukajya inyamirambo n'amaguru nta ntugire ikibazo ukarara ku muhanda wambaye akantu kameze nk'agashumi ariko ntihagire n'umuntu unagukora hari ikidayimoni kiba kikurinze warangiza ukavuga uti nta byaha nakoze se hari umuntu nishe se okay ni ukuvuga ngo uko byagenda kose hari nk'umukobwa ushaka kugira gusa cyangwa se umugore agatwara inda akabona ahuye n'umuntu akamurangira ati mubwire njye kukwereka aho bayigukuriramo bakayimukuriramo yabona bikunze agahita yinjira muri uwo mwuga agatangira kujya arangira abandi ibyo byaha byose ibyo bikosa byose ntuzibeshye yuko bishobora kurangira gutya mu isanzure harimo abana bapfuye bavukijwe amagara nawe cyangwa se ukisanga mu gaco k'abantu
nyine babagambanyi babagome baraho ngaho bahora bari bararika kibi bakora ibintu bibi nyine kwisanga uri kumwe nabo ntabwo byo ngibyo bishaka gupfa kurangira gutyo gusa ngo kubera ko bisaba ko wiyeza bisaba ko wihezura ukihumanura cyangwa reka nkoresha ijambo kwihumanura kugira ngo ubyumve neza ukeneye kwihumanura rero wabikora gute ikintu cya mbere gihumanura kurusha ibindi byose ni ugugira neza buriya namaze kubona ko abazungu baturusha ubwenge uyu munsi uricara tukavuga ngo cenga abazungu ngo bakoronije abanyafurika ngo baraza ngo barabakoroniza ngo barangije ngo barahindukira ngo barongera ngo babakorera ngo ubucakara ngo babakorera ubucakara ngo batuma ngo uyu munsi ngo umugabane wa Afurika ukene ariko reka nkubwire nubwo bimeze gutyo byakabaye biba umuvumo ku bana babo ubuze ukuntu umuvumo bawikiza ubu baragenda bagafata ku mafaranga nyine ababyeyi babo bakoreye muri ibyo bikorwa by'ubugome bakajya gushinga imiryango ifasha abana bababaye imfubyi abapfakazi abantu bagizweho ingaruka n'intambara n'ibindi bitandukanye noneho ahubwo wowe wagira amahirwe gato yo kujya ngo ujye gukora muri uwo muryango ukisanga urimo kwiba nta kibazo ubwo umuvumo wabo barimo barawiyambura barimo barawikuraho ahubwo wowe urimo ugumya wigaruriraho wa muvumo cyangwa se ukaba uri umutegetsi ugomba gusinya izo nkunga n'ibiki byose ukarundura byitwa ngo ni iby'abana b'imfubyi ukagumya ugashyira mu mufuka wawe uri muri iteza ya mivumo yose bagombaga kuba barimo kugenda bafata iturutse ku babyeyi babo bakoze ubucakara bagakora n'ubukoroni ni wowe urimo kugenda uyinywa urimo urayibanywera ubu rero bamaze kubivumbura bavumbura ko hari na bene wabo babyiye mpuritsemo noneho ubu ngubu barimo kugera gute barahindukira noneho ibikorwa byiza barimo barabikorera inyamaswa kandi byose birashoboka si ibiremwa nazo ntuzajya kubona ubu n'inyamaswa barimo barazikarina barimo barazifasha barimo barazishyira mu dukaje barimo barazisasira uburingiti bwiza umwana watari yaryamaho baba barimo koza karma zabo baba barimo gutuma karma yabo icuba gucubya icyo bita gucubya baba barimo gucubya karma zakagombye kuba zibakwegeraho kubera abasekuru babo bakoze ibintu bibi kandi mvuga ngo abasekuru babo bakoze ibintu bibi we kumva ko ari abo basekuru babo wapi ahubwo abo ngabo ni amareinkarinasiyo y'abariya ni ukuvuga ngo wowe uri reinkarinasiyo z'ababyeyi bawe bavuye hano kuri ino si bagiriye ingorane bahagirira ibibazo barahakubitirwa barahakubitikira imiryango yabo iratatanywa n'ibindi none aho kugira ngo ubeho uvuga uti ngomba kurwana intambara ishoboka yose ikintu kikarangira n'ubundi wirirwa ugishyigikiye wirirwa wumva cyabaho wirirwa wumva ahubwo kitaba ntabwo byari gukunda n'ibindi urimo uratuma ahubwo karma yawe n'ubundi ikomeza kwikuba n'ubundi uzajya gusohoka hano mu mubiri wisanga uri ahantu bakubaze ngo hariya hepfo wakoze iki hariya hirya cyangwa hariya hepfo ntabwo nzi niba ari hirya cyangwa niba ari hepfo hariya ku isi wakoze iki muri ino minsi uhamaze kuko iminsi umara hano bo iyo banayibaze muri mu buryo bwabo bwo kubara ushobora gusanga nta n'iminota 5 ujya umara hano ku isi gusa mubyumve ko buri wese aza kuri misiyon none iyo misiyon wagera hano ukavuka nyine utabona uburyo uyoborwamo ngo uzabashe kumenya iyo misiyon yakuzanye umenye ukuntu uzayikurikira umenye ukuntu uzayigendamo umenye ukuntu uzitwara n'iki idini rikaba riragucakiye ishuri rikaba riragucakiye bakakugabagabana ari bangahe hanyuma groupe de priere chorale hanyuma ukazarinda uva hano umeze nk'aho utigeze unaba wasubira hariya hakurya ubugingo bwawe bugatangira kuganira n'ubundi bugingo bw'abantu baba baragezeyo bakubwira bati dore uri inzu uvayo nta n'umwana w'imfubyi ufashije nta n'umupfakazi ufashije nta n'ishuri
urihi umwana wagize nta kintu na kimwe nta mushonje ugaburiye nta muntu wasuye muri gereza ntiwigeze donc ukisanga mu byukuri ibintu byose wabaye hano nta kintu wakoze rero kweza karma yawe cyangwa se reka tuvuge kwiyeza kwa hano nimvuga karma sinzi niba nayisobanuye neza ariko nababwiye ngo mwese uko mbabwira nagoma muri injiji wajya muri Google ugashaka ukareba ukandikamo karma se kwa what is karma hanyuma ukabibona ibyo ni bimwe rero mu byo ushobora gukora hari nibindi byinshi buriya mba ntavuze navuze ibyo ngibyo kwenda njya aribyo nifashisha nawe ufite ibyo wifashisha reka tuzongere tubane mu kindi kiganiro ariko unkeneye wanyandikira mujye mwandika kurusha guhamagara kuri 0788035067 na 0734497655 tujye tubana nyine mu buryo bw'iki kiganiro ariko tunabane mu buryo bwo kuri WhatsApp cyangwa se na SMS hanyuma nakumva iby'umbwira bifite birimo akantu tujye tubwizanya ukuri ariko nta bintu byo kuryaryana wowe uraza kumbaza umuti urashaka kunywa umuti ntabwo ari njye wawuguhaye uraza kumbaza uko banywa umuti atari njye wawuguhaye ukanampamagara koko mwagiye mugira impuhwe ubwo uko gutwi nazakubona ko kubwira abantu imiti uko ikoreshwa none en plus atari n'umuntu twawuguze byibuze ngo mvuge nti ndimo ndakora akazi kanjye abandi baguhaye umuti none utangiye kumbwira ngo ninkuguhe ngo ninkubwire ukuvura numva mutangora finalement nzashaka indi numero iyi ngiyi nzajya nyireho message gusa nta kindi kintu cyo kuyitaba kuko murakabya saa sita z'ijoro urashaka kumenya chiacide ku cyumweru saa munani urashaka kumenya chiacide no ntabwo byashoboka ntabwo byavamo mujye mwohereza SMS murakoze cyane ndabakunda ikindi kiganiro ni mukanya.